Okay. Hindukira. Nabaretse guhindukira, turebe imbere. Oya, okay, nakubonye, ngwino. Imbere aho ngaho, aho ngaho, yewe. Sandi, ntabwo ibyo bintu mbikunda. Ah, okay, so nibyo nashakaga. Upima metero zingahe? 165. 165. Okay, so ubu ushaka umuntu uri serious, mugomba kujya muri relationship. Yeah. Okay, thank you so much. Ah, utuye i Kigali? Yego. Uriba, urakodesha, urubatse? Akodesha. Urakodesha. Thank you so much. Ah, Teta, nibona umuntu hano uri serious, ndahita nguconnecta nawe, sibyo? Kandi good luck, kandi zibuze kugenda neza, okay? Thank you. Okay, twari kumwe na Teta kuva i Kigali, mwabyumvishe. Afite umwana umwe, akeneye umuntu wo gukora umuryango i Kigali. Niba uri mu diaspora, genda ufate Teta umushiture. Niba uri i Kigali, egera Teta mukuru umuryango. Kama kawaida, umuntu bita Emi twahaye Keza byamunaniye kumutamo impano. Keza bivuze ngo aracyari ku isoko. Uri umugabo, uri sérieux, uritegereza hano umuntu bita Keza, ukamureba umukobwa hano, ndebera umutima wa Keza, Jésus Christ. Hey! Ariko Rafaye, wajyagayo mu bazungu wabwangatiwe, warebye umwana hano ko afite, ko ari umuzungu kuru, akagira imico y'abanyarwanda, Samiya. Nonese Godfather, n'abagabo b'abandi urabatanga? Abagabo b'abandi ni bande? Rafaeli. Hanyuma niba Rafael yaragutwaye, akaba ari gukora iki hano? Ah, yaje kuko Same. mpari. Urazi ngo afite umuntu mbese. Nawe uzi ngo ufite umugabo, ntugaseke. Nawe ufite umugabo, ufite se Rafael? Baby, I'll change you, okay? Turashize, twagiye twihuta. Reka ndebe Rafael yanditse ngo iki. Sibyo rata, chérie? Hari Thank ubutumwa, hari madamu, so twihuta. Rafael ari hano kubera Samiya, nta wundi ahabereye. Urabeshya. Thank you. Ni ukuri, niko Rafael avuze. None se ba bahungu b'ejo mwabwiye ba bahungu ariko ko twaje? Ba bahungu bari hehe? Nta ba bahungu ba garu bari hehe? Ba bahungu ba garu bari he? Garu ariko sorry. Rafaeli ni urugero rwiza rw'abagabo b'indaya. Guys, guess who is in the house? Hano mfite umuntu bita Nzabandora, kanze nzane Nzabandora agira ikintu abwira abanyarwanda. WDM, hi. Uretse gato, yahageze. Someone saying hi. Hi. Isa ninde? WDM. Fungura kamera yawe, bwana Nzabandora. Ah, nari ndi mu kazi, ariko nagerageza kurasa ku Genda urasa ku ngingo, genda ujye kuyirasirayo mubaza rendo kavuki. Nonsense. Urumva wowe watunga urugo ni gute ufatanya akazi no kuza kuri live wabwangatiwe? Mwagiye mumenye niba mutabona amafaranga atunga abagore. Dufite umuntu bita ibyo ukora, uranyumva? Yeah, ndakumva. Fungura kamera. Abantu muri hasi, nimumenye ko gahunda kuzamuka ni ukuzamuka ufungura kamera. Ngwino ndebe niba hari umukobwa naguha. Fungura kamera turebe. Ariko se noneho mfite ubwoba. WMD in the building, WMD in the house, we Tube bwana. ducecetse, tube duceceke, yinjire. Oya. Aravuze ngo I have to say his name. So Say that his will pop name. up like Okay. yesterday. Ntimanutse. Nanashaka ko tumyutinga, turamyutinga. Ntabwo bishoboka. Ndashaka kugira ngo ndebe niba dufite abagabo, umuntu utareba umutima w'uyu mukobwa, umuntu utareba Keza. Ariko se kabazi, tugira abagabo, tugira amayepwisa, tugira abagabo, tugira ibiremba, tugira abagabo, tugira abatinganyi. We yanga yanga papi yanga. Yes, so Open your camera. Salama salama. Fungura kamera. Salama, salama, nibyo barabirya. Fungura kamera. Yafungutse tayari. Fungura kamera yawe uyisevinge. Jesus. Jesus Christ on the cross. Turashize. Yaje. Ubaye iki? Sa nk'usubiye inyuma gato. Ah, uherereye he, bwana Yanga? Gikondo. Ni uwuhe mukobwa ushaka kuganiriza muri aba bari aha wakunze, wabengutswe nde? Gatabazi, no, Gatabazi Alliance, ngwino kuri kamera. Garu, ngwino kuri kamera hano muze. Gatabazi rimwe, Garu kabiri, ndabashaka kuri kamera, muze hano. Dore mbazaniye umuntu, amanza arebe uwo yishimiye. Muri hehe mwese? Mujye kuri kamera, mutambareka kurya. Ah, Keza, ngwino kuri kamera. Alliance, uri he? Mutamba, mureka arya utubuto, man. Hanyuma Garu rimwe, mubwire Garu wanyu naze hano n'umusazi utukura. Ndashaka kugira ngo Young Garu Party. yagumye kwigira bizi ukuntu, sinzi. Ndamumanura nzamura undi. Ninde mukobwa uri aha? Tesi jye ko nyabo kiri uri wotia. How was like yesterday, the girl, how is it going? Twagiye, bwana girl na mini younger. Muri abakobwa baranga, urashaka kuganira, urashaka kuvugisha nde? Wabengutswe nde? Bose naba bose, reka manze mbasuhuze. Ego. Ntabwo bihagije. Ninjiye nyuma yabo, bo batangiye kare, keretse babanje bakatwibwira kugira ngo twumve. Gahunda turimo n'ufite wayumvishe? ibyiza. Eh? Gahunda turimo urayizi? Nibwo nari nkijyaho. Okay. Ntabwo mfite umwanya wo guta, my friend. Masengeri ya Kimisagara, ukaza kuniga n'inkari umvuyanga wambaye isengeri waguriye kwa Nyiragasazi, hahandi hari hepfo yo kwa Nyiraromba. Urumva ntabwo ibyo bikunda. Ni gute uza ugasanga umwana nk'uyu nguyu ufite uburanga nk'ubu ngubu? Ariko You're my life godfather, you have to know what is going on. Twagiye, dufite umuntu hano wundi witwa uyu nzaba ndora rora rora iki, uyu nzaba ndora si umuvuye aha ngaha. Mureka akiriho video, yenda yisobanukiwe. Shyiraho kamera, wishyiraho ifoto. Nagusa ntabwo byakunda, bisa ngo mbiprogramminge hakiri kare. Rega na kamera ifata ibyafotowe. Kamera ifata ibyafotowe kandi niyo yafotowe. Stella, wankunze? Ntabwo ngukunze kubona unanutse. Stella, uzampa keya mbyibushye. Nzajya ngutekera ubyibuhe. Stella, umpoye iki? Oya, ntabwo nkwanze. Ntabwo unyanze? Umpoye ko nanutse?